reka nkwifuriza amahoro y'Imana dukomeje kubana ku Mvano TV. Aka kanya njya kukugezaho ubusobanuro bw'izina Vensa. Turareba inkomoko n'ibiranga baryitwa muri rusange. Vensa ni izina rihabwa abana b'abahungu rikomoka mu rurimi rw'Ikilatini ku ijambo vicere bishaka gusobanura gutsinda cyangwa se ubutsinzi. Vensa aba ari umuntu ukunda kwiyemeza agafata inshingano n'iyo byaba bimushyira mu byago. Mbese icyo yumva ko ari ngombwa kuri we aragikora kandi ngo akagitambuka neza. Vensa kandi ngo abakunda ubushakashatsi, bityo ngo imipaka yahara abashaka kuyirenga. Mbese ngo iyo ari mu nzu aba ari gutekereza ibyo hanze, iyo ari mu gihugu aba ari gutekereza ibyo hanze yacyo. Akunda kuba afite mu mutwe hafunguye ngo kandi akunda kunguka ubumenyi burenze ubwarimo cyangwa se ibyarimo. Niyo mpamvu adatinya ibigeragezo byose bigoye bishobora kumubangamira mu buzima bwe, kubera yuko ngo usanga ibyinshi yarabitekereje kandi yarabiteganyije mu busanzwe. Vensa kandi ngo abarangwa no kwihangana no kwitonda. Agakunda gukurikirana imishinga ye kugeza yishoje atiteye ku nzitizi, kandi ngo ntashobora kwihanganira gutsindwa uko byagenda kose. Vensa kandi kugira ngo yumve kanyuzwe akenera gukikizwa n'umuryango we hamwe n'inshuti ze. Ni ukuvuga ngo iyo ari wenyine cyangwa gukora ibintu wenyine biri mu bintu bishobora kumuca intege cyangwa bikamubangamira. Mu marangamutima ye rero ngo agira amarangamutima hafi, kuko ikimushimishije uhava ukimenye cyangwa ikimubabaje arakigaragaza. Mu bisanzwe kandi ngo ba Vensa ubusanga bakunda kureshya abagore. Ni ukuvuga ngo umugore umubonye wese ahita amukunda. Ariko kandi bakunda umudendezo we cyane cyane mu buryo atishora mu bucuti ubwo aribwo bwose. Nubwo benshi bamukunda babanza gukenera umwanya uhagije n'igihe gihagije kugira ngo yinjire mu bintu abizi neza kandi yumva ko ari byo arimo nyabyo. Vensa kandi ngo mu bisanzwe arangwa no kugira inshuti nyinshi, akarangwa no gutuza aho biri ngombwa, mbese ngo biragoye kumubona yasamaye. Gusa hari ababashinja kurakara vuba no gucika intege mu gihe bari kubona rubanda batabashyigikiye, ariko kandi ngo ibibaranga bindi nibitwavugaga muri iyi nkuru. Dushoje rero dusuhuza abantu bose bitwa ba Vensa cyangwa ba Vicente, tubifuriza kugira amahoro y'Imana. Izina wifuza ko tugusobanurira nawe bicishe munsi y'inkuru mu mwanya wagenewe gucamo ibitekerezo, tuzagusubiza ubutaha. Turabashimiye.